segonde guhamagara nawe uri hano hafi urashiramo discipline nese ubuze umuntu ari mu mfite havuna njye nazi wanyu ndi kwabiza so sanzaga kumurebe niba nje ndi guhamagara Kavuna bivuze ko wanyakiriza ayo magambo nyine tuje turavugana ibintu muri discipline nje nicyo ndi kwisabira utuza hano wubahe ko uje mu rugo rw'umuntu w'umugabo reka nje ndi umugabo hano mu rugo ndabyumva ubwo nzagenda haza mfite discipline ufite discipline yuzuye gore ndi no kugushimira kuba warakoze kuniza ubwo we haguze ukuntu kiriya kirori cyagenze neza buriya nawe ipantaro imeze guca sese hano umukara kuba hasi uku nguku uyu mukara ujya kumera nk'ikijuju cyongera kujya kumera nk'umweru nicyo naguhaye Kavuna reka nkubaze ujya kuyimara ubwo wabanje kuyireba uko wayimaye niko nanjye nayambaye niko nongeye kuyigarura anyumvira kuntu ari igicucu kitagira n'ubwenge nagihaye ipantaro imeze neza imeshe iteye n'ipasi kiragiye kirayambaye kirayivuruguse kirayibyinanye kikurunze hasi kiraje kirayigaruye genda umesere ibyo bintu biri guhumuramo binuka guca ubikuremo ikindi kandi igarura itera ipasi imeze neza igoroye neza uri kuzana ikintu gihinyaritse gutya nje nayijyana he umva nkubwire sibyo wayimaye idateye ipasi ntabwo sika akadobo kanjye baho kabiri uriya mukobwa ni kuko imana sinzi icyo ndibuze kugenda mukorera pe ubudobo bwanjye bwuba bushyira riri akadobo mpimisha amakara kari gira vuba ubu uri kugakuraho n'agashyize kugira bigende biti buri gihe tu ni ukuza kumvangira umukara kadahagarara neza akira koresha ujya kakandi gatoya ntako ndi kubibonera apfa gukoresha wakamanyuye uri kugacanisha uri kubona ko tutaragatwitse se nagacanishije imbabura ariko riri ubu nshaka hiki ubu nshaka hiki wa mukobwa we aha ko nabuze ibishagari mbabarira riri ntukanesha umutwe mva mu maso buri gihe ntesha umutwe hanyuma se uko wagacanishije ndapimisha iki ndapimisha izo ngutiya akumana ngaho munyumvire umukobwa ntunze muri iyi nzu ririya wakumitse gusa niba uzi ko wakumitse umvire mu nzu singushaka pe karibu kiya muho muryoherwe umeze ute umeze neza urakomeye ndakomeye maze kumenyera maze kumenyera ubu nigushagarisha ariko biri kubona abakiriya sha uko biri pore ndabona umufuko ugeze mu gice ego buzi se ngo akira agatebe ndicara subwo kubera hajya ngo iyo umuntu agiye ngo aticaye ngo yicarira mu rugo reka ne kwicara yicarira mu rugo utabuzanye ibindi nyabo nawe nduteze impagararara ewe ntawamenye hanyuma se amakuru y'iminsi sha ni meza umeze neza umeze neza ndakomeye sha hari yashize igihe pe ariyese ndaranyubutumwa ntabwo mbizi sinjya amenya ibyo ndamushaka byihutirwa kuko hari ubukwe ngiye gutaha kandi urumva ntabwo nagenda nambaye imyenda idateye erega buramaze kuturemaza ipasi yanjye sinayitije dafo akanayiherana nkavuga nzajya guteresha kwa ndari ubonye abantu ukizamo pasi ubu dafu nawe yari umuntu wawe reka nzajya guteresha kwa ndaranyubutumwa katari na menshi se ako si no guteresha gusa manza hari n'ibindi mwamuje kumuhamurana uko mana isi nijoro umuhungu ngwiki
ntawe uhari rero mvira mu rugo niba aricyo cyari none se gutera ipasi aba mu ndi muhamu mvira mu rugo ntawe uhari ndaranyubutumwa Mahima idateye umuntu ipasi azajya batiza nimurangiza muze no none se niba waranishije njye bivuze ngo nanjye ngende nshiraho ibintu byanje nasinaga amafaranga gaba gamvu nkoka nkwereke sibyo akirayifata niba wumva udashoboye kuyimitera ipasi uzayigumane nanjye yigumanye ne urumva nanjye gushwana niba ugiye kumwa ngo nje gushaka amafaranga ganje g'ipasi kandi warayimaye na pasi irimo ibyo ntabwo bindeba nta pasi yari rundi kubyumva ariko se yari hinaritse gutya ugenda uyibye nanu uyitsukane boshye wayitsu mani tujye twumvikana tureke gushwana ngamba nkubwira ukuntu tugiye kubyorosha muvandimwe sibyo yego nkakabona gateye ipasi tubyoroshe nkabona gateye ipasi iby'amapasi bireke urumva iby'amapasi bireka ahubwo niba koko ushaka kumbanira dore ngiye ipantaro urumva okay kankwereke kankorohereze ureka ko mukanya itaraba yameze neza umvanye kankorohereze ntago ngiye njya mfura ibyuya by'abandi genda uyifure uyimereze nzajya kuyitereshereza ipasi niba wumva rwose ufite umutima wo kuzanzanira ikintu gihinyaritse narayiguhaye igoroye genda niba wumva ufite umutima muzima wo kuzongera kugaruka ku ntira umutima w'igifuko mwese umutima umeze uko hari undi muntu wawubonanye mw'inosi kava umutima wanjye warapfuye ku buryo wifata ukazanira umuntu ikintu yarakiguye ari kizima ngano kankwereke sibyo kankwereke kugira ngo nkwereke ko mfite umutima muzima ukora neza muzima nyamuzima nanjye nicyo nkwifuzaho njyewe noneho kugira ngo utazagira ngo aka kabi kawe niko katuma dushwana urumva twahoze tubana ntabwo uyu mwenda ari wo watuma tugira ute dushwana ntitubipfe yewe ndabyemeye noneho sibyo siwumva nditeresherezamo n'ipasi siwumva ukuhanza rigasa neza urebe ko ari ikintu nongera gupfa nawe rega n'ubundi ubusanzwe nta kibazo ngerana nawe awa nyine sawa no iki sawa ahubwo se none barahitera ipasi ubwo umurongo umwe gusa umurongo umwe gusa si gute ntibagira umurongo bashiramo gumukubo bagorore aho ngaho hayinaritse gutya singo ntihagire imikubo bashiramo nta kibazo mbabarira umbwira nukuri ndayikeneye cyane ndaranyubutumwa uje kuguterera ipasi cyangwa uje gushaka ndaranyubutumwa usanzwe ubizi yuko aduterera ipasi nawe abandi bo ndabimenyereye ko afite ukundi kunaba pasi nawe uje nga gupasi ngere ukunterera uyu wagize ngo umva bada zamuka nkubona urenga mvira mu rugo bakomeje koko ibyo bintu nkubona urenga mvira mu rugo gira vuba sinzi aho uri basakira uyisigarane nge ngende ndaza kuyitora kimwe ngikoropeshe cyangwa gisaseho amakara yanjye baze bayagure se mu uwo mutima mubi wawe nakubwiye ngo mvira mu rugo mada mvira mu rugo rero ntago ari mvira mu gihugu naho gene he nawe gacika amazuru nawe ucika ndi hasoni kabaga kanura hari igihe nzagufata iyo nzobe nkayigi umva reka hari igihe nzagufata iyo nzobe nkayigira nk'aya makara mbese kumva ufite gatatu mu kuboko mfata nyine uri kumva gafatwe mpiri nta n'isoni kimeze igiki wowe se ufite uburenganzira bwo kunkura hano muri si mu rugo rwanjye ariko ni mu gihugu igihugu se ni cyawe niba uzi ko hari ubutaka cyangwa imbago waba warashinze aha ngaha hashinga amaguru nkwereke hanyuma se izi bizinesi ucuruza wagiwijiwe kutagira n'ubwenge utekereza yuko uzacuruza reka mubwire kurya wumva yuko abantu bazaza kumpahira ntuzazemo kuko nutaza ntabwo nzabura bampahira kuko izi si inyanya ngo zirabura hanyuma se n'abandi n'ubihenera homa izi si inyanya ngo zirabura mada urikunyumva hanyuma se katari inyanya niba n'inyanya zirabura bakanazira wowe ibi ngibi uzabihekenya n'utabicuruza nzanaducana burana ese ubundi kuki wowe wigize nyamuremure bumva uriya mugabo wawe niba utamukeneye ziba nawe urusatsi rwerereye nta muntu umukeneye kagabanwa ibirenge niba utamukeneye ntabwo ari kuba waje kumureba aha ngaha si nguyu dore madamu wawe yaje nguwo dore ng'umugabo wawe ndaranyubutumwa wasarishije kuva ryari gasare bukwiririwe neza kirirwa ubusa kirirwa rikurengeraho nta soni dore ngo umugore wawe mumvira mu rugo muri ese wese udukingiranya ku ruhe mumvira mu rugo reka mbabaze ibintu by'imisatsi numvishije ndaranyubutumwa ngewe nje guteza ipasi uzi ko bisanzwe niyo ntaje nohereza umwana sibyo hari ikibazo cyakavutsemo kuba nakandagiye muri uru rugo rwanyu ntabwo ngushaka mu butaka n'umuceri ngo nje kuwuya ntabwo ngushaka mu rugo rwanjye ngo si ipasi ndaguteresha ngo ndagukeneye ntuzanyicira ubukwe ndasabwe ndakwiyamye utazananondagiye ntabwo nenda kugenda ni amafaranga yanjye abanzanye ntabwo ari wowe umva nkubwire ibyo tubiveho
naho uwiwanje we si myiyerekera hanyuma ndakwereka yavuze ko arabikoropesha arabikoropesha se nibyo arabikoropesha ubundi ndaranyubutumwa reka nkubaze ikibazo ugira ijambo mu rugo rwawe ukaruyobora ukarumanaginga nk'umuntu uruhagarariye nk'umutwe w'urugo none se mata urebye ibyo ngibyo hari aho byaba bihuriye n'akazi waba ugiye kuba umva ndakura ipasi yanjye kwa dafu nakubwira iki genda wenda najyana byo kwirirwa n'uyu mugabo mujyane se bakubwiye ko nabuze umugabo umujyane bakubwiye ko nabuze umugabo ujya nyamarabuze ntabwo waje muri uyu uzajya urasamana n'abantu abagore bawe abagore banjye kuza mu bushakanye abagore banje warabanshiye bajyane cyakoze reka nkubwire unyiciye umunsi ntabwo uzi ukuntu buri umbi unteye iseseme ariko wagira akabuno kabi madamu wagira akabuno kabi ntasoni urandebera ati wowe udafite kabihe n'abahurizemo muve ko bihumura ubu witanga ndajya mu rugo bari kuvuga gutyo mvira mu rugo wakurikira umugore wawe uri kunyumva neza abagabo bazi no gushaka ibeshya utereho icyo gisha cy'urwasaya nduhite ndukebanya ngwiki mereza siko usigaye waraturumbuye amaso umva rata mato kurikira n'ubundi birabimenyeye ko wirirwa mu ngutiya z'abagore ko gasa reba y'amabiro nashakaga ko yasubizamo kuko ari wabikoze hanyuma nta ntwikira imyenda ariko ndakubwiye ndaranyubutumwa uretse gato ndaje ujya uragira ijambo mu rugo rwawe nk'abagabo mbese nawe wijajare wivugire usibye si ko ari ukuntu bigendaga ngiye kuzana izindi myenda banguka ujya no kureba wa mukobwa wa hariya higerageje happy birthday to you happy birthday to you ayayayaya happy birthday kugira ngo umuntu ukuye turabye to you happy birthday umva wewe wabaye nka gutumva nkwereke buriya mu buzima hari igihe abantu babaho ariko ugasanga babayeho ubuzima batishimye habe namba singo si hari abantu babagaho ukajya wumva wenda umuntu ni umukire ngo afite amafaranga menshi karatunze pe karatunganiwe ngo afite ibitari afite imirima afite ibishanga afite n'ibiki byose akanabyara abana ugasanga abyaye nk'abana nka 12 singo ariko bajya nko gupima mu mutwe we bagasanga ubuzima bwe bwose yabayeho atishimye none ubwo uri mu biti ndi kugira nkumvishe buryo ki ukeneye umuntu uzaje araza singo akakumenya niba wagize birthday akakuririmbira uturirimbo twiza nk'uko ako karirimbo kari mu gishinwa ni umushinwa wakaririmbye ariko ukaririmbira mama we icyo gihe yagize ute yari yakomeje uyu muntu yakomejwe rero bamuririmbira ibyo yibi happy birthday to you bakamuzana uturabyo urukumva bagaca uturabyo bakagenda baramutereraho nkabuca bamutereraho nkabuca akabaho neza yishimye anezera ubuzima bwe bwose singo rero ibyo ngibyo nabyo nze ibyo bya happy birthday uzaza ubindirimbira iwacu ibyo bintu nabyo none si umvanye reka ibyo nabyo nzi ngewe ndagasikira nsange iwacu nimbwa y'umukobwa umuntu yabyiraga n'igishinwa hambirwa n'ubundi weho mbona kuzahera igwanyu na n'umuntu uzaza no kukureba igwanyu baranavuze ngo igwanyu ngo murarogaga ngo iyo umuntu haje ngo imitungo zabo zose zirashaga zigakongoka inuma zaho ziraguguza ntumva inuma zaho ziraguguza ntumva haleluya nzagerayo kandi ni hafi bene datu inuma zaho ziraguguza ntumva inuma zaho ziraguguza ntumva haleluya nzagerayo mo kandi ni hafi mwene data mazaho ziravuze byavuzwe hari muri iki gihe ahantu bariyora muraho komere ndaranyubutumwa amakuru raho mwa ikwihuta cyane se kugaritse ibondora garitse ibondo kuri izuba ngarika ibondo si byahehe mwako ayizuba ryabaye ryinshi nta niko bigenda
naragatanyuye ntangiye kubona inda yanjye itangiye kuza mu bumene bitangatanyuye. ahubwo uvuze inda yajemo imisate uranyibu Umva se ukuntu ibintu bimeze wihita winjira mu nzu uri kwihuta. Handa tumaze tuvugana. None se uri kwirukira mu nzu tutagambaye. Ariko ndaranyubutumwa rero nawe muri zino minsi usigaye urancanga. Inda tuvugana. uri kumva sha Cyangwa kugira ngo cageho ntiwankwebye ngiye kugira ngo nkubwire kuri gahunda twari turakorana mwazirira minsi ugahita unkwepa nabwo nubushaka nabwo kubinkora. ariko uzabwire koko yabyaye imbwa. Yabyaye imbwa sihe. none ubona gutari imbwa. Uretse si kubinyita ubundi nahindukayo. Cenda rero nkwibwirira ukuntu ibintu bimeze ndi kwihuta. ndaje sha Icyo ngukundira rero nuko duhitaga duhuzaho ibintu tukabihuzaho neza. uzaga iki nawe kubijanye ni Ahubwo hari ikiraka cawe nzi cyo gutera ipapa. Nisago meza kuri kugasohora nabi. Aho ndicara ku meza. Naranyubutu. ni iki Umva ukuntu ibintu bimeze. mbwira Ariko handa dupange kuri diru zihuza. mbwira Arega nawe nuko umuntu azaga kukureba ugahita wishakira ugatangira kuja mu bintu byinshi na byinshi. Ko nari ngiye kukureba ngo tuvugane nkaba ndi kubona utangiye ibisi noneho mama utangiye ni ibiki? yego sha Naranyubutu. ibi ngibi ni iby'abakozi bakuraga mu ruganda wa runtu. Nawe ariko njye nakubwira ibintu bipangitse nawe biteze nyine mbwira ukuntu ibintu bimeze rero. Nubwo bari bantumye nyine ngo ungishe ibishimbo kandi bambye ngo waranguye ibyiza. ninje se ubicuruza muho Oya bambye ngo muri zino minsi ibishimbo muri gucuruza biri kurika cyane. oya reka Oya utiri burakura Muhoza si. oya Oya nta mpamvu zo kwirirwa zura mwaku. None waba uri kumwaku. ibishimbo ko Uri bihari ikimwa. ibishimbo birahari mani ahubwo Ndebera. uzi ikibazo si gihari ikibazo gihari rero sinaguhamagaye kare uri kumva kabiri kangaho ntangira ibishyimbo Ariko se none kabiri kangaho ntangira ibishyimbo ni kugutangira serivisi nk'umuntu hanyuma nari naza gutanga imyenda yawe ndetse nshengira ngo imyenda ugira iki ugira iki nari naza muri bizinesi zawe nari naza muri bizinesi zawe ariko kuwenda kuvuga kuvuga ari ugutambuka wa muntu we kuvuga ko ari ugutambuka wa muntu we ibintu ujya ukinisha ugakinisha amafaranga gagucitse nakunguka bagira ngo ni impu bagira ngo ni impu mfite bagira ngo ni impu ndaranyubutumwa afitiye Muhoza Ariko rero nibyo ubwende mwikwirirwa murashondana nje nyipimira ibishimbo nigende. hanyuma uruyobe wowe guheza ibintu None se ko nsanze mwese muri rugo kandi mwese muri rugo mukaba mufite asanga abona kucuruza ibishyimbo uburenganzira bungana hano hari umutungo none ntabwo muri umugore n'umugabo se kagabanwa ibirenge ariko rero nuko tukana gukana umva rero nyihera ibishimbo nigendera ariko reka kuratesha abantu ariko ibyo amafaranga ibishimbo amafaranga ukugenda ubu ngubu wabwira umukiriya guco koko akaba kiguzi aho bigore cyangwa bireke n'inyanya ngo zirabura kandi no bishimbo ni hamwe mwese bicuruzaga mwenyine ntawe uzi ko naje n'ahandi hambira ugenda gusa uri igiki cyo kunyima ibishimbo nari ubutu umugore menya yarakubahutse mugiramo ibishimbo nigende ngaho nawe mubwire muhumbereza ibishimbo nigendere wakagira imana neza mu rugo barabura ntabwo bagiye kubitsinda wajya n'ahandi ahandi ho ntabwo bari none ko ngize ngo none uyobe mu rwezi ibishyimbo uyobe mu rwezi ibishyimbo byo kujya uza kubibaza ndanye ubutumwa oya nta n'ibyo amahane ndamubwira kabiri kangaho ngira mu bishyimbo kadugareka nkubwire nawe hari igihe usigaye nkorogoshira mu bwonko hari igihe usigaye nkorogoshira mu bwonko ejo bundi wabonye umenyera hariya mu gasantere ndakwihorera none uje no kumenyera mu rugo rwanjye ariko nje nuko nyiraga hanyuma ko nakubwira ngo ubyikorere ariko se wowe niba bakwimye ibishimbo byabo waje kubigura hano ndavana bimpaye iki kintu cyabaye igitera nabaye neza none ibishimbo niba n'amafaranga nta n'amafaranga amafaranga yawe ariko mwarigenje buriya ra ni amafaranga yawe nabyo ibeshya ukora ngo uvuze ibuye ry'umutwe ariko rero ko ushaka ngo njye ahandi mu rindi duka aha ngaha ariho hafi ni ibyo ubwenge none se wagiye kugurira ahandi ago mafaranga gawe ahubwo ukagashaka ariko mani imbwa zihunguye ivumbi mvira mu rugo mukundaga kwihamba mvira mu rugo niba ari uru rushaka washatse mvira mu rugo ibyo ntaho bikureba wanyanagiye mbwa noneho weho mugabo mpa ibishimbo ngende inyana y'imbwa inshaka inyana y'imbwa hehe mwaje murage arega umuntu nibaje kubateza imbere mugasha
mubana iconze ko ntarabura ibishimbo si abishimbo ko bihari ariko urushaka washaka mwaragendeje umva nawe reka nkubwire mwiyame uri kunyumva neza nkiyame n'undi mutsi nkwihaye umva saho ubwo nkubwire mwana ushobora kureba nawe nkagutwikisha pasi uri kuza underega imbere kubona nta dukara turi mu mwana wacu wakwihangana ukaho dukara wacizemo kuba agiye kunzana nari amafaranga mu kanya ngahita mwishura ese uko bizi ndakwamburaga mpereza amafaranga uko bizi ndakwambura mpereza amafaranga nyine wowe mutwo dukara genda ubwire abo banyakubuja wirirwa mu ngutiya zabo baguhereza amafaranga uzane nguhereza umutima mubi wagukuye he uyumva neza ubwo umutima mubi wagukuye he ubwo umutima mubi uri muri wagukuye he business zawe nanjye ndi muzanjye mpereza amafaranga rero si amafaranga ku yandi mpereza amafaranga barakwishyura nanjye nyishyura mpereza ntabyo ubuntu njyewe umutima mubi ntabyo wagukuye ubuntu ngira kandi none se nje ndi kukwakaga ubusa ko ndi kukubwira mpereza amafaranga nyine mpago makara mpereza amafaranga nimara gutera imyenda barahita bagaba nyine ntabyo nshaka noneho komera tuyi uraho yego sha ndi kubona urashweyo mwa ndi kubona urashweyo ndakumva umva se nkubwire iyi pantaro rero nshaka kugira ngo uyinerere ipasi neza pe ubundi urebye ariko menye ko kabona ko yiyenzaga undi iyi pantaro ntiyari iteye ipasi mu busi igiye gucikamo umwana wa mama ese hano ugiraga imashini iradodaga kwa mushonya akamanza yayishona ariko ntaco oye wowe banza uyitere ipasi nose ko yayimaye nanje niko ngomba kuyimusubije none ndakora iki ngewe ntaco none hajya nangahe ni 200 gusa nuzi ubundi nuko hatarataye ipasi ni igiceri cy'ijana ndaranyubutu nangahe undi ko kubwira ijana n'unsubire mva rero nkubwire ndaranyubutu mpereza ngende ubukwe bwatangiye uzikari ngiye kugera ndi uwa nyuma nyuze mu bishoboka uzi ngo sibwo nongeye no kuziterera ngo iki nibwo nongeye gufatisha ipasi ndaranyubutu utambwira ko utari wayitera ese nkubeshe mabuja koko mu gukomera nose ubwiyange urayitera ryari wagiye kugira igitima kibi nanone nagarutse mu rwanyu madamu sinamuguhaye ese ntaje gufata sinamuguhaye wamujyana kare mu mayengo mu maziki uri kuntomboka nawo kababara we uri kuntombokana uri kubona uyu nguyu wowe nkeneye nerera imyenda yanjye ngende cyangwa uyimereze njyanira niba utamukeneye ugarutse gukora iki madamu hanyuma se n'uyera mukeneyera cyangwa ni wowe akeneye nabibwirwa n'iki yego cyakoze reka ngubwire niba ashoboye kubipevera muri babiri ntabagine mu mujyane njara nyipevera mu biki kandi muraho komera matuyi raho shaka tubi wabaga hemuna komera mu se kuki muzi umunsi yahindutse byagenze sisha n'umuntu bazigiye utabona hano kukakiyaga we reka mvuye mu kazi uko ureba se komana aba barasanzwe wabaga he umuryango ni umuryango uri kumuseka se wowe ntabwo muri bamwe ako njyewe n'abagore buri kubira igitabo ngo utazabona ibaza ikintu bagukurikira wabaye iki muri iyi minsi maze wowe wabaye abagore neza wagiye uvuga neza ndi kubona abantu benshi aho zabaye reka mbabwire ibyanyu narabimenye sibyo uyu kandi ni uwo kubira igitabo ngo uteze abagore none ni uwo gukora iki we niba atazi ibiri igitamo abaje kubarebamo ibiki sinjye sinaje kumureba kandi ugakora urawuyobewe ni uwo kuwirwa bigitamo mu ngo utazanye n'amapantaro yanyu hari ikindi ducishije makeya kucuruza ibishyimbo ugacuruza amakara uhahirwa n'abagore gusa nta bagabo baguhaye arese ibi ubu iyi ni iyindi mari abagore barwanira yirirwa yiruka muho utagera nanagereranya mu uyu umugabo wirirwa wumfuhiye wirirwa wakubabaje umutima umutwe wabyimbye ngo baragutwara za magabo reka nkubwire iyo uza kubona uzi ko ameze gutyo ntabwo uba uhora umwiruka inyuma sibyo ntabwo uba uhora umwiruka inyuma kuko nawe ntabwo uba wakamugiye inyuma none se ubundi kugira ngo mwiruke imbere mujyane iwanjye iwawe yaramva turabizi mada sibyo turabizi iyo aza kuba yarananiye ntabwo n'ubundi nanjye mba mufata gutya ese wariye nyama imara ubwoba iki nayikuyemo
uzambwiriza nawe ufatire hurye ndaranyubutumwa iyi pantaro nyikuzaniye ngo uyitere ipasi ngiye kuyambara ngiye kuja mu bukwe none acameze guca iyi pasi se n'ahari n'amadore ubu iyi pasi rero kamumuri dore mbese ko wagira niyo kugwa abagabo baragwira none abagabo barabona ariko rero natwe turinde Nta uyu n'iterambere ni umuntu wo guhereza ipasi ngo imyenda ngo natere ipasi ariko ubundi uyu mugabo yaba yambaye zacitse atera amapasi aterera umva nkubwire kuruguta amatwi wumva iyi myenda nshaka iteye pasi none ahangaha kandi nawe vugira hasi ariko rero abantu mwe muri gukunda abantu barenganaga ipantaro yawe ntahari ngiyi iteye pasi se wanyishuye kukwishura se wanyishuye uratuza wampacawe fata wanguru wambere gashiwe uratuza amafaranga cyangwa amakara ubwo bwanwa nabwogoshesha icupa umva neza nguragira ute hano hago umuntu witonde nakubashije ntihari amafaranga gawe wampaye yitere mwishuri ntabwo nyiteye none fata ibyawe ntabwo nyiteye bahuje kunde koye wanje wambye umuntu wasore utari kuvu ja kundega nje kurega ntabwo nakurega wowe kuko umva rero reka nkubwize ukuri nkubwize ukuri kwiki nyako ntibaherutse kumufatanya igihanga si ibyo gusa baherutse kumufatanya ibintuza ibi biringanya birimo imiserebanya n'isoni ubundi si buriya ruriya ruhu rw'intuza rw'inzoka oya ndapfa kwijana guca nta yijana wo karindagira aho kagwe ku kara ese ibyo nabyo ni uko ariko n'ubundi reka nkubwire mama uzongera kumuvuga gutyo nzaroroma uzamubwira rorere kuroga sinzanaga kwa nawe urimbwa bwera bwera uko kiyo bavuze ngo wumva babaye kandi neza yuko baragiteze nese ubonaga ari kizimu ubundi ni ukuvugira nyina gusa nawe uranenze ukumva umunenze wowe iwanyu ntibarangije kugutega nese kandi baramuteze nanyure ko baramuteze urushije tu nawe uri kumva ufite icyubahiro nk'umugabo mu rugo ego umugabo se kimama kuko hari ikiro cy'umuceri ushyira muri iyi nzu kuko hari ibiro bingahe by'ibirayi ushyira muri iyi nzu kuko wimenyera kugura ishati cyangwa ipantaro nk'abandi bagabo ngo wicare mu bagabo nk'abandi wumva uhumura cyose ni ukwirugura kubanukira tu ase ubundi uranukira abahe ko nabo bameze nk'abo ese ndaranyubutumwa turetse kwinjira no mu byanyu mu by'ukuri ikintu cyatumye udatera umwenda wanjye ni ikihe kuzi ko nawuzanye mu gitondo nkubwira ko ikigoroba ndatanga rega muntu nta mafaranga nimfite go kugura amakara kandi umugore wawe yacuruza utandukanye ibintu bibiri umugore waracuruza ariko ntago amuhera amakara ubuntu niba namwe mukeneye ko babatera amapasi mujye mubishyura none se urugo se urwanyu none se wakwishyura tandukanya business yanjye n'urugo rw'uyu mugabo subundi n'urugo cyane ingirwa rugo buri muntu afite business ziwe sibyo nyamara ahantu ikibazo mw'abantu ndanyibuto imeze bite urara ku buriri bumwe birakureba birakureba amakara birandeba sabigira amaso ugeze mu buriri bwanjye niba ushaka business nawe ujye utanga amafaranga mbere kugira bagukore ibyo Muhoza mwareka tukumvikana pe ni ukuri ndaranyubutumwa tubwire byagenze ute muri uru rugo kugira bigereze ahangaha mube muri gushondana n'inko harimo amakimbirane ateye ubwoba ku buryo na Muhoza yakwanga gusuhuza abantu baje muri uru rugo amakara yo mwipasi njewe reka mbabwire ukuntu ibintu byagenze mw'abantu njewe uyu mudamu ni mugabo byagenze nyine tubwire umudamu byagenze gute muho bimeze bite ase wakoroheje Muhoza wakorosha umutsi njewe naramubwiye ngo naje kwishura igihe umwana batumye ababyeyi mu nama y'ababyeyi yanga kuja mu nama ngo nanje njeyo namaze nisi ninjeyo ninde urahahira urugo ninde uraje gushakisha amafaranga garadutunga ati ibyo ngo ntaho bimureba ndamubwira ntabase ngaho wowe uje guhaha nca uje gushaka ngo amafaranga njewe nje mu nama ati nibyo nabyo ntaho bindeba ati ngaho si basi wenda sigara ku rugo njewe njeyo ati nabyo ntaho bindeba ubwo ngubwo rero ndavuga inta kugira mbane n'umuntu umeze guca reka aje ukwe nanjye nje ukwanje aje arakora ibye nanjye nkora ibyanje akase koko muho muri mu nzu imwe se mato erega ni inshingano z'ababyeyi bose ku mwana wabo yego hasi iyo yanga kujyayo ni wari urajyayo nyine kandi nari ndi kumubwira ngo
we ajeyo njyewe nje gushaka amafaranga. ese muho wowe ko utagiyeyo si umwana wanyu? hanyuma niba ari umwana wacu umwana ni uw'umubyeyi umwe cyangwa w'ababyeyi babiri ariko umwe niwe wari urajyayo. nose niba ari uw'ababyeyi babiri ndaranyubutumwa uko mumureba nta kiro cy'umuceri yari yazana muri iyi nzu. Ndaranyubutumwa uko mumureba ntazi kugurira umugore w'igitenge cyangwa nawe ubwo yigurira ipantaro uko mumureba uko byongera akarusho. Inzara njye narayimenyeye muri uru rugo ariko se byongewe na mituweli. Inzara umuntu ucuruzaga amakara agiraga inzara mwa bantu. ndaranyubuto ntabwo mwari mwishyura mituweli. Hey, reka nkwereke rero. ubwo mukaba muri kwerekeza he? ubwo uwo mwana we muri gushwanira aramutse arwaye mwabigenza gute? ako rero ngende kumva iki ngiki atari cyo kibazo cyakakure kuba cyagera aha ngaha. iki ni ikibazo cyatuma mwihagatanya mu rugo rwanyu, umwe agacuruza ibyo undi akacuruza ibyo, umwe akarya ibyo n'undi ibye. rero ngereka mbereke ndaranyubutu ugomba guca bugufi nawe Muhoza ugaca bugufi. ibyo muri gushaka byose ni ibyateza urugo rwanyu imbere. rero buri mwe wese akomeje kwishira hejuru akishira hejuru ngo ngewe ngo ndarenze ngo mfite ibi ngo mfite izi mbaraga, uru rugo nta hantu rwazagera. mwazashiduka hajemo n'ibindi bibazo birebire. Muhoza wanyumvishe. rero niba mushaka kugira ngo urugo rwanyu rutere imbere, ibi bintu ntabwo ari ibyo mwagakwiriye gupfa nk'abantu bakuru. imyaka mumaranye mumwafaka kandi washize na ndaranyubutumwa kabinyangamugaye nk'uko mu mwaka washize byagenze mu kubaka urugo rwanyu. muri kurusenye ngo rwubake, muri kurusenye ngo tuye bari buzarukemo, buri kugenda gute? ndaranyubutumwa biragoye pe, ariko emera uce bugufi imbere y'umugore wawe umusaba imbabazi. ntabwo usaba iki imbabazi ko bigiye gukomeza kuba none se uyu mwana si uri kubirenganiramo. ngaho mpa amakara.